uzamva kuriye niyo usasubiza mu twiterere gusa niba ari Imana yakoze mu buzima bwawe twiterere kiboye ifaranga irasigira niyo tunakimoyiha usibye kwitambira akiririmba usaturanye Imana wumva ko niba urwaye utashe wakize niyo ntego y'amateraniro kuza ugasubizwa kuza ugatahana ibyiringiro namenye kuri se w'imigisha Imana y'imurire erega sinakurekura Mana yanjye we erega sinakurekura arakaririmbo ka gisubizo naje kare kuntemberamo yegereje bishop bishop ndakwegereje nari mukumbuye kuva mva muri Amerika nibwo kimubona Imana igumwisha bishop siramwe mu bishop yo sawa ngwino yewe subiza umuntu mwegeranye umubwira ijambo ryiza kandi niba ufite crise umubwira kukabe ariko umuntu azaza afite crise umubwira kukabe hano ni kwa Yesu uvugiriza Imana imuntu tuzamura ibiganza Imana yacu yaragawe sabura namenye kuri sawibi Imana muri sinakurekura tugiye kuva hasi twese sinakurekura sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana tujue haki zetu. Penda usipende lazima wachie. Tumechoka, achia kwa jina la Yesu, achia ubugwai, achia ubugumba, achia kwiheba, achia Uganda, achia Minembwe, achia Kenya, achia Burundi, achia Asia yose, achia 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 agarura umwuka itangazo zungu afite concert
twese tuyishyire kuri stati, cyo nicyo cyane. Cya kabiri tuzoyitabira n'itariki zirindwi z'ukwa munani azoba yaje Zungu n'umugore we n'abandi. Nangiye kubibabwira hakiri kare, tuzoze n'umwana wacu azoba avuye muri Amerika, turamukumbuye nawe aradukumbuye. Tuzomwitabire, tubishyire kuri stati, tubibwire benshi, tuzoze turi benshi, dukorane nawe umurimo w'Imana. Naho Gwino. Sadaka. Uwiteka urakomeye. Ngoma yawe ni amahoro. Twese Uwiteka we, Uwiteka, ingoma yawe, Mana we, Samamaza, ibyo ukora we, Samura ikiganza, Samamaza we, ibyo ukora we, Uwiteka urakomeye, Uwiteka, ingoma yawe, Mana we, Samamaza we, ibyo ukora we, twese uri bitara we, uri bitara, rwose cyasata, ntabwo muri ibyo Pasanya ni vyiza cyane, ni umuco mwiza, apana kurimbasha nyine kandi hari abandi barinzi bahari, sibyo muzumva. Bino nawe uhumeke Hallelujah!